Madame Ruiz Mushikiwabo yahishuye ibyaranze urupfu rwa musaza we Rando na nyina biciwe hamwe muri Jenoside. Umunyamabanga mukuru w'umuryango uhuza ibihugu bikoresha igifaransa wa EF, Madame Ruiz Mushikiwabo yagaragaje ko ku itariki ya 7 Mata mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane abari mu rugo rwa musaza we Rando Rudasingwa wari uzwi nka Rando barimo umubyeyi we bose bishwe, nyamara biba musaza we ari gusaba ubufasha mu Babiligi ngo bamutabare. Rando Rudasingwa wari uzwi nka Rando yari umwe mu banyapolitike mbarwa b'Abatutsi babaga muri guverinoma ku butegetsi bwa Habyarimana Juvenal ndetse batari bashyigikiye umugambi wa Jenoside. Rudasingwa ni umwe mu banyapolitike bishwe ku ikubitiro ubwo Jenoside nyirizina yatangiraga. Mu kiganiro yagiranye na Jeune Afrique Mushikiwabo akaba na mushiki wa Rando yagaragaje ko ubwo inkotanyi zinjiraga mu mujyi wa Kigali mu Ukuboza mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatatu yahise abwirwa na musaza we ko agomba gusubira imahanga. Mushikiwabo mu bihe bya Jenoside yakorewe Abatutsi mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane yari umuyobozi wa Banki Nyafurika ariko akorera i Washington DC mu biro bishinzwe Amerika n'Amajyaruguru. Ku busabe bwa musaza we uyu muyobozi wa OIF yerekanye ko muri Mutarama mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane yasubiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu kazi ke. Icyakora ngo ntiyigeze atekereza ko mu Rwanda hashobora kubaho Jenoside ikangiza byinshi nk'uko byagenze. Ku rundi ruhande ariko yiyumvishaga ko musaza we yashoboraga kwicwa ku mpamvu zirimo kuba yari we Mututsi wenyine wari uri mu bagize guverinoma ya Habyarimana. Icyo gihe yari minisitiri w'umurimo. Mushikiwabo akavuga ko inshuro nyinshi cyane musaza we yibasirwaga bigizwemo uruhare runini cyane radio yabibye urwango kakava ya RTRM. Uyu mugabo aba ikimenya bose. Ati ku itariki ya 7 Mata mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane niriwe mu nzu nabagamo muri leta ya Maryland. Uwo munsi ndawibuka neza. Ati ni umunsi numvaga meze nk'uwanyoye ibiyobyabwenge. Abantu batandukanye bambwiye ko musaza wanjye Rando yishwe. Mushikiwabo yavuze ko icyo gihe nyina ubabyara yari yasuye musaza we mu rugo rwe. Mu kanya gato intumwa y'umushumba mukuru wa Kiliziya Gatolika ku isi icyo gihe yari Papa Yohani Paulo wa kabiri mu Rwanda yari inshuti ikomeye cyane ya Rando yamagaye Madame Ruiz Mushikiwabo uyu wabaga muri Amerika akavuga ko agifata telefone yahise yumva ko musaza we byarangiye. Yagize ati yavugaga wumva afite igihunga arambwira ati ngomba kuvanwa ahantu. Yarari kurira ati ibiri kubera hano ntabwo ushobora kubyumva. Ntabwo yabashije kunsobanurira ati nuko namenye ko musaza wanjye yishwe yiciwe mu rugo iwe. Icyo gihe urugo rwa Rando rwarindwaga n'ingabo za Loni kuko yari umwe mu bantu bari bibasiwe cyane. Madame Ruiz Mushikiwabo agaragaza ko icyo gihe abarindaga Perezida Habyarimana baje kwa Rando mu rugo, ingabo za Loni zamurindaga zihita zihunga. Icyo gihe zasanze ari kuri telefone avugana n'umuyobozi w'ingabo z'Ababiligi zari mu Rwanda ndetse yanahamagaye na General Roméo Dallaire, General Roméo Antonius Dallaire wari umuyobozi w'ingabo za Loni asaba ko bamutabara. Madame Ruiz Mushikiwabo ati icyo gihe Rando aravuga ati dore bageze ku muryango. Bahageze uwo mubiligi ntacyo yari gukora ati muri icyo gitondo. Uyu muyobozi yahishuye ko uwari muri urwo rugo rwese uwo munsi yishwe harimo nyina, umukozi wakoraga aho kwa musaza we ndetse n'umugore we wo muri Canada bose bararashwe. Icyakora undi musaza we wa kabiri, umugore we n'abana be bo bararokotse, mu gihe musaza we wa gatatu wari wakomeretse yapfuye nyuma y'ukwezi yishwe n'ibikomere kubwo kubura ubuvuzi. Ati yari yahunze ava mu rugo rwe agana kuri Stade Amahoro ahari hahungiye abandi bantu benshi cyane. Ati nyuma yayisohotsemo rero agiye kureba mushiki we ajya aho yari atuye ashaka kumenya ibiri kuhabera kuko kuri telefone yari yamubuze. Mushikiwabo avuga ko uwo musaza wa gatatu yakomerekejwe agakeka ko byakozwe n'interahamwe cyangwa se abasirikare bashobora kuba rero bari bamukurikiye. Kubura musaza we biri mu bintu rero ngo byamunaniye kwakira cyane ko yari afite n'ubwoba bwo kubaza abandi bo mu muryango we kuko ngo byari nk'umuntu warose inzozi mbi ntabashe kuzivamo ngo akanguke. Madame Ruiz Mushikiwabo yamaze iminsi igera kuri itatu yose ataratora agatotsi kuko ngo yari amaze iyo minsi kuri telefone amasaha yose abaririza ibiri kubera mu gihugu cy'u Rwanda. Ati rero mperutse kuganira n'inshuti ndayibwira nti ntabwo numva uburyo imyaka 30 ishize kuko n'ejo bundi
agaragaza uko abanyarwanda bagenda bagira imyaka 30 ati niko rero urwo rwibutso kube rurushaho rero kugaruka akibuka ati byo bihe by'agahinda ibihe byo kubaho ati nta mu nta makuru ati yabawe ati mu byukuri ni ikintu kitore cyo kwakira yavuze ko nubwo hashize imyaka 30 jenoside yakorewe abatutsi ihagaritswe ikiri kimwe mu bigize ubuzima bwe cyangwa se ubwababaye uri biriya mu bihe byose uko agenda rero asatira izabukuru uyu muyobozi wa OIF madame Rose Mushikiwabo bagaragaje ko agenda afata imimerere y'umubyeyi we bigatuma rero arushaho rero kumutekerezaho cyane ati mama yari muremure ati kundusha ati umugore mwiza vuba ati vuba nzaba mfite imyaka nk'iyo yari afite mwaka w'1994 nkeka ko ansa nawe ati yo nambaye umukenyero mbona ingendo ariya mama wanjye akenshi ngo iyo ndi Kigali umugabo wanjye asinzira kare nje bibaho gake cyane nkuko yakomeje kugenda abivuga yerekanye ko afata amafoto ati yajyanye muri Amerika mbere ya genocide akavuga ko nubwo mbere atatinyukaga kuyareba ubu asigaye yicara hasi akayitegereza yose uko yakabaye bigatuma yibuka ibyo bihe yashimangiye ko ubu atekereza kube yabuze agafata umwanya akabatekerezaho atuje kuko ubu kubaho mu kimbo cyabo bimuha imbaraga zikomeye ndetse kandi kuri we ngo kubaho neza kugabe yabuze ari itegeko nubwo rero ari mu mirimo yatorewe imahanga umutima we awuhoza ku gihugu cy'amavuko dore ko agikurikiranira hafi kuko yahabaye akanakora ndetse kandi akaba muri benshi cyane bari mu rugamba rwo kurwanya ko ibyabaye biba ukundi mu gihugu cy'u Rwanda. Yo Perezida Ramaphosa wa Afrika y'Epfo yatanze icyizere ku izahuka ry'umubano w'u Rwanda na Afrika y'Epfo. Perezida Cyril Ramaphosa yatangaje ko ibiganiro yagiranye na Perezida Kagame ubwo yari ari mu Rwanda byibanze ku gukemura ibibazo byashegeshe umubano w'ibihugu byombi mu myaka ishize ndetse yizeza ko mu bihe biri imbere umubano w'ibihugu byombi uzongera kuba mwiza. Nyuma yo kwitabira umuhango wo kwibuka ku nshuro ya 30 jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 Perezida Ramaphosa yatangaje ko uruzinduko rwe rwavuyemo umusaruro kuko yabashije kuganira na mugenzi w'u Rwanda ku bibazo bitandukanye biri mu mubano w'ibihugu byombi. Perezida Ramaphosa kandi yabwiye umunyamakuru wa CABC News ko yitabiriye iki gikorwa ku butumire bwa mugenzi w'u Rwanda Paul Kagame bituma rero bongera no kuganira birambuye ku kubyazahura umubano w'ibihugu byombi. Yavuze ko ubutumire ngo bwakomotse ku mubano mwiza ibihugu byombi byari bifitanye mu myaka yashize atubwo jenoside yakorewaga abatutsi yabaga mu myaka 30 ishize. Perezida Mandela ati yarabyicujije kuko tutigeze dufasha abanyarwanda mu buryo bufatika igihe bari guca mu bihe bibakomereye ati kuko twari turi gusohoka mu butegetsi bwa apartheid icyo gihe ati byabaye ati nk'ibitunanira. Afrika y'Epfo yagize uruhare muri gahunda nyinshi cyane kandi Perezida Kagame yabivuzeho mu ijambo rye ryo kwibuka uyu munsi ashimira ubufasha Afrika y'Epfo nyuma ya apartheid yahaye u Rwanda n'ubufatanye ati twagaragaje uburyo twafashije u Rwanda kongera kubaka urwego rw'ubuzima binyuze mu kwishyura abadogiteri bavuye muri Kiba ndetse no gufungura imiryango ku Banyarwanda ngo baze kwiga muri kaminuza n'amashuri makuru muri Afrika y'Epfo ndetse yavuze ko benshi mu bize muri Afrika y'Epfo bari mu myanya itandukanye y'ubuyobozi mu gihugu cyabo. Perezida Ramaphosa kandi yavuze ko ibi bigaragaza umubano mwiza bihugu byigeze kugirana n'ubwo nyuma haje kuzamo agatotsi byatumye utagenda neza umubano wazambye ubwo Koloneli Karegeya Patrick wayoboye urwego rw'ubutasi bw'u Rwanda yicirwaga Johannesburg muri Afrika y'Epfo. Icyo gihe Leta y'u Rwanda yashinjwe kugira uruhare muri uru rupfu gusa u Rwanda rwagiye rubihakana inshuro nyinshi cyane. Perezida Ramaphosa yavuze ko kuva yajya ku butegetsi we na mugenzi we Paul Kagame bagiye bakora ibishoboka ngo bazahure uyu mubano. Ati mu ijoro ryakeye nagiranye nawe ni ukuvuga Paul Kagame ibiganiro birambuye ku buryo dushobora kongera kunoza umubano wacu mu buryo bw'ubufatanye tugakemura ibibazo birimo ibya visa bifitanye isano n'ingendo kandi twizeye ko tugiye kujya mu nzira nziza yo kubyutsa ndetse no kongera kubaka uyu mubano. Mvuze kubyutsa ati kubera ko ni umubano usanzweho kandi umubano hagati y'ibihugu byacu hari igihe uzamo ibibazo ugahagarara atariko kandi ibyo bizakemurwa. Perezida Ramaphosa yavuze ko yifuza ko umubano w'ibihugu byombi uba mwiza kuko bitagenze bityo ngo byaba ari ugushimisha babandi bifuza ko ibihugu bikomeza kubana nabi. Abakuru b'ibihugu kandi banagwaniriye ku bibazo by'umurengerazuba bw'u Rwanda bwa Congo
nabyo bemeranya ko ingabo za Afrika y'Epfo ziranira amahoro kandi hakubahirizwa ibikubiye mu myanzuro na Nairobi na Rwanda. Ni mu gihe mu minsi mike ishize Perezida Kagame nawe yari yavuze ko hagendewe ku mubano mwiza wahoze hagati ibihugu byombi bitagakomeje kuba kubana uko biri uyu munsi wa none, ahubwo hakwiriye gushakwa umuti w'ibibazo. Nakubitsa ko Afrika y'Epfo ni igihugu kiri mu muryango wa SADC, kikaba na kimwe mu byohereje ingabo mu burasirazuba bwa Congo mu gufasha FRDC guhashya umutwe wa M23 zifatanyije n'ingabo za Tanzania, Malawi, ndetse hakaba ariyo n'izindi ngabo z'u Burundi ku bw'amasezerano bifatanye ibihugu byombi, ndetse bikavugwa ko n'andi masezerano Perezida Felix Tshisekedi Tshilombo yagiranye na Perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye. Bakaba rero bakomeje imirwano mu burasirazuba bw'iki gihugu aho bahanganye umutwe wa M23, ndetse hari n'amatangazo atandukanye agiye agaragaza ko Afurika y'Epfo imaze kugenda itakaza bamwe mu ngabo zabo bari muri iyi ntambara yo mu burasirazuba bw'iki gihugu.